ubwo hakatwaga amasite y'imiturire mu kagari ka Gifu mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo abaturage bafite imirima baratabaza bavuga ko imirima yabo yatwawe ndetse n'imyaka yabo ikarandurwa bityo kaba bagiye kugirwaho n'ingaruka zirimo no kwicwa n'inzara nk'uko babivuga aka karima niko nari mfite kunye kavaga hari hepfo kakagera haruguru hariye reba hariho ibiti nayo narateyeho unatekereza ko nk'umwaka umwe byandihira nk'umwana amashuri none ibiti mbitemye biteze nta nijana bampaye urumva ni igihombo cya mbere ikindi akarima niko nahinga gakonye urumva none kose karashize ubu ngubu kongera kubona aho mpinga bizangora ingaruka ni inzara nyine n'ibibazo inzara irimo hano najya mpahinga nk'ibijumba nkahinga amashaza nkeza mbese imyaka intunga n'umuryango wanjye nk'ubu ngubu twahingaga nk'ako karima umuntu akagakuramo icyo kurya ubu nyine ubwo nibamara gukata ibyo bibanza bumva ko ntawe uzaba cyongeye guhinga ari aho kubaka batubwiye ko nta ngurane azabona imihanda nyine bagiye banona ibiti ibiti hari nk'avoka umuntu yayisaruraga akagurisha akabona agafaranga n'ibi biti nyine bindi nacyo ntago nacyo nubwo umuntu yacana ariko harimo abakigura bakakibaza bakagikuramo imbaho n'ibiki nk'ako karima kamfashaga nagahingaga nkagira ibyo kurya nkabikuramo byaba bikeya ariko nkabibona none ubwo rero ako karima kaba kagiye subwo urumva umuntu ataba adahombye ingaruka yabyo ni inzara ibi ngibi bizazana inzara nyinshi ku bantu benshi ari nabwo ibi ngibi bavuga abagifite imbaraga baziba uko byakagenda kose ntabwo yabwirirwa ngo aburare afite imbaraga ze imbogamizi yazo mbese ni uko bavuga ngo nituvemo nta kantu baduhaye kerefaze twabimuke rwose n'akantu gatoya wacungiragaho gukuramo icyo kurya bakajyanye kandi noneho ikibazo nta kintu leta izaduha ngo nibuze ivuga iti nibuze mumuhe mubahe utwo barya bakomeza bavuga ko bahabwa ingurane ku mirima yabo yagiye mu ikatwa ry'imihanda mu masite y'imiturire icyifuzo natwe ntabwo twanga iterambere ntabwo twanga iterambere ariko byibuze nk'ako karima kari gatunze umuntu byibuze bakagombye kugira ikintu bakagenera byibuze na nyirako akabona ikintu cyamutunga ibibazo birimo nyine ni uko nk'ako karima k'umuntu kaba kagiye byibuze umuntu yabona nk'ingurane nifuza ko natwe bareba umuntu usigariye aho bakagira akantu nawe bamuha gasimbura aha hantu nyine nuko nk'ako karima bononye bagira ikintu batumarira nubwo nyine iterambere tugezeho ariko n'uwo murima twasaruragamo imyaka tukarya n'abana bakarya ariko ubwo nyine ni uko mwagenda mukatuvugira nyine bakazagira ikintu batumarira cyagira icyo dusayidiraho umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije Mugabo Gilbert ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yavuze ko hari uburyo bwashyizweho mu kwishyura abaturage mu gihe ngo umutungo watwawe ugera kuri 75% by'ubutaka iyo gahunda ni ugutunganya amasite y'imiturire yego hari uburyo bigenwa ndetse buriya buri site igira na komite nabyo biti ni itegeko ribiteganya site ifite komite ya site y'abaturage batuye aho ngaho ndetse n'ibyo uvuga by'ingurane nta muntu udahabwa ingurane ariko ingurane iterwa n'ubutaka umuntu atakaje hari porusantaje runaka iyo ivugiranye n'umuhanda bakwishyura ariko iyo itageze buri wese atanga uruhare rwe kugira ngo hatunganywe imihanda ariko biba byanumvikanyweho hari amanama menshi aba yakozwe mbere y'uko site itangira n'iyo komite bakayitora ndetse buriya byinshi n'uruhare rw'abaturage kuko n'abo ari abakata amasite abatekinisiye ari buki bahembwa nyine n'abantu bagize iyo site nko kuvuga gusa mu bintu byanjye byarangijwe muri site ntibanyishyura hari uburyo bugena kwishyurwa k'umuntu wangirijwe yaba ari imyaka niba ari ubutaka bwe bwagiye hari uburyo bubigena hejuru ya 80% barabyishyura ariko munsi hari uko bateganya ko umuntu nawe hari uruhare rw'agomba kwigoma kugira ngo ibikorwa remezo bize muri site yakomeje avuga ko ngo abafite ibibazo mu butaka ngo ko bakwegera ubuyobozi bw'umudugudu bukamwereka komite ya site yatowe ikamubarira umutungo watwawe ndetse no kwishyurwa ngo kuko iyo komite ifite ingengo y'imari yashyizweho Janvier Kamanzi, BTN TV, mu ntara y'Amajyepfo.
Ni mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba mu kagari ka Nyarutarama aho bamwe mu baturage kuri uwo maziye gisaga amezi agera kuri atanu inzu zabo zaragiye zangizwa ndetse n'indi mitungo yabo biturutse ku muyoboro w'amazi wacukuye muri aka gace. Ibi bikaba byaratumye zimwe mu nzu zigenda zangirika nk'uko bamwe mu baturage babidutangarije. Ibibazo mfite hano haciye umuyoboro w'amazi, amazi agarutse asubira inyuma borahaca ahita bomore ahita agenda nsenyera urukuta. Ari uwo muyoboro wo kujyana amazi ruganda ku mashuri. Noneho bacukuramo umuyoboro batinda kuwucishamo amatiyo ngo batabe amazi aturuka hirya no hino ahuriramo agatahita mbomorera inzu yahita isenya. Ugerageje kubibwira ubuyobozi ntubwakubwiye ngo iki? Barambwira ngo bagiye kubyigaho. Nta kindi nahura nababwira ati ubu nzakomeza mbe mu bukode kandi nari mfite awomba. Noneho bakambwira ngo buretse ngo buretse buretse. Turabona rwose biraho tubirebesha amaso gutyo turacyategereje nk'uko bategereza ngo yeze azaza. Ibyo byangijwe bifite nk'agaciro kangana iki? Ndabizi ngo ni ukuvuga ngo ni uguhera ahangaha urabona ko ikibanza cyarapfuye cyose urumva ni ukuvuga no guhera aha kugeza ahangaha. Bakomeza basaba ko bakagombye kuba bakishyurwa mu maguru mashya imwe mu mitungo yabo agiye yangizwa n'iyi miyoboro y'amazi. Ubufasha ngo nanjye mbe mfite aho naba ndi kuba banyishyure nanjye nishakire ahandi kuko ahubwo ari ibishoboka hari n'ejo twaba duke twaba twinshi bakagombye kutuduhera igihe. Hari imyaka irimo bararanduye yose bashyira hasi aho n'ibikorwa birimo nta kintu baratugenera kugeza n'ubu turacyategereje. Turi muri aka gace twese tuvugana ku murongo wa telefoni n'umuyobozi w'aka karere ka Gicumbi ariwe Nzabonimpa Emmanuel imaze adusaba ko twamumwe mu baturage bangirijwe n'iyi miyoboro y'amazi. Ntabwo twakurikirana kuko nta muntu wemerewe kuba yajya mu mirimo cyangwa se mu mutungo wawe batagize batakuganirije batakubariye nibura ngo umenye ngo ugiye kwishyura. Narabibabwiye baransuzugura mbwira na goronome na gitifa kagari babaterera iyo baranyihore. Iyo uza kundeba se wowe nkaguhuza n'ababishinzwe tukareba ko dufite ishami ribishinzwe. Naraje ndakubura mpita ncika intege. Reka nze ndaje ndaje nkubarize Davide numve abo bantu nkuri cyane niyo impamvu yo gukorwa gutyo. Ndetse mugumye ku murongo nzane Davide. Ndakubaza ngo abantu gukora umuyoboro w'amazi kandi bambwiye ngo kubiziho ariko abaturage bakavuga ko batabariwe batabariwe. Uyu muyoboro ujya Ruganda. Ibi ni bitewe n'uko abaturage bari kuvuga ngo ntabwo babariwe urabizi. Abonzi barababariye. Umugenagaciro yaraje arababarira. Babari byangiritse kuko umuyoboro barimo bacukura mu buryo bwihuse. Ni mu gihe bamwe mu baturage bagiye bangirizwa n'iyi miyoboro y'amazi bagiye bacumbikirwa na bagenzi babo kuva mu kwezi kwa gatanu. Gusa ubuyobozi bw'aka karere ka Gicumbi bukagaragaza ko bugiye kuba bwakemura iki kibazo mu maguru mashya ngo habayeho amakosa ngo yo kuba barishoye mu mitungo y'abaturage bakayangiza batarabishyura. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Mugoroba ni abasinzi nyine baba bari aho ngaho nyine baba banyweye usanga bari guserera tu. Ubusinzi nyine ni ubusinzi bubitera ibyo byose. Inzoga z'inkorano ni bimwe mu byo bamwe mu baturage bo mu gasantere ko mu Byondo gahere mu kagari ka Gahogo mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo bagarukaho ko mu gihe cy'umugoroba aha mu Byondo ngo amacupa abavugiriza bashaka kumvikanisha urugomo rwo kurwana baterana amavide ngo ibintu biteza umutekano muke ku bahaturiye. Agasantere bakita mu Byondo. Bo, biravugiriza bitewe n'igihe habonetse hari urwagwa rufite imbaraga simbizi cyangwa se bigaterwa n'abantu ko bati ariko hari igihe biba ngombwa rikavugiriza pe. Bo, yavuze ko ivide rivugiriza n'imirwano iba yavutse bamwe bagatera nayo mavide mbese biturutse ku nzoga ariko. Ntiwabwira abantu ngo nibanywe nkeya kuko hano ni seta irengeramo abakarani bose b'umujyi baza bakanywa izo nzoga kanywa inzoga ubwonko amaraso yashyushye yakoresheje imbaraga nyinshi akaza akarenzaho iyo nzoga igahita imutisha umurongo hakavuka imiserero. Nani hano no gusiterera ni kwa kundi baza biyahuza inzoga nyine ukuntu hano biba bimeze ni kwa kunywa nyine bya biyoga nyine biba bivangiye ntiwahamya yuko aba ari inzoga zonyine byaba bivangiye gusa ariko bigatuma abana serera. Nibyo bibikurura ariko hano haba hameze nabi cyane n'umugoroba. Baba bashatse kuvuga yuko nyine ari bya bintu by'inzoga
biba bikomeye. Hari urugomo. Bakomeza basaba inzego z'umutekano guhagurikira iki kibazo maze urugomo rukaba rwahacika. Ubona hakorwa ibintu nk'inzego z'umutekano nizo zabikora. Zikagira icyo zihindura. Aba Yusuf Volunteer bashobora kuba bakereye akantu ko kwita ku kagari runaka, kuko abo bayusi rero baramutse babonye izindi mbaraga, kuko bubwo ntibabyibasha, ahubwo bakabona imbaraga ziturutse hejuru, bashobora kubafasha urubyiruko ruca muri izo nzira rukaba rwazivamo bigakunda. Ariko byakozwe imbaraga ziturutse hejuru, zidaturutse hejuru ntago babikora ngo bikunde. Kereka ibyo biyobyabwenge. Kuganirizwa k'urubyiruko, cyane cyane tujya tugira inzego zitandukanye zita ku rubyiruko. Kuri iki kibazo, Nshimiyimana Jean Claude, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye, ku murongo wa telefoni yemeza aya makuru ko iki kibazo bari bakizi, ngo ariko ngo bagiye kongera kugihagurukira. Aho ngaho rero mu byondo, wenda icyo navuga ni uko n'ubundi naho kuko turabizi ko hajya habera ibikorwa nk'ibyo ngibyo by'urugomo, ariko nta nubwo byaherukaga, kuko mu minsi ishize twari n'ubundi twabonye amakuru uko dukorana n'inzego ziri aho ngaho mu mudugudu no mu isibo, hanyuma twari twabonye amakuru n'ubundi yuko ibyo bikorwa bihari. Hari hashize iminsi rero izo kese z'urugomo nta zihari, ariko ubwo turaza kongera dukurikirane tumenye niba kuko niba byaba byaragarutse, kuko nk'uko nakubwiraga hari ibyo duca basanga wenda byongeye byagarutse bongeye babisubiyemo. Iyo rero hari ahantu hakekwaho kuba ibyo bikorwa by'urugomo bishobora no kuba bituruka gukoresha yaba ibyo biyoga by'ibikorano, yaba ibiyobyabwenge n'ibindi, icyo dukora ni uko dukora n'ubundi operasiyo tukareba ari ababicuruza, ari ababinywa, kuko ni ibintu bitemewe bihanwa n'amategeko, hanyuma bagakurikiranwa nyine. Ubwo ni icyo ngicyo tuza gukora kugira ngo dukurikirane tube twabikemo. Yakomeje avuga ko asaba abaturage bahambwa santire ko mu byondo kwirinda inzoga z'inkorano ziganisha kubangiza no kubakoresha urugomo, kandi ngo bakanihutira gutangira amakuru ku gihe mu gukumira urwo rugomo. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu Ntara y'Amajyepfo.